Halo chérie, waramutse, umeze neza? Mwana we, ni ukuri kw'Imana, numvaga rwose nanjye nari buguhamagare mu kanya. Nari ngiye kwiborosa kugira ngo nyine muhamagare mubwire utuntu twiza naraye nkuroseho. Mbega kukurota chérie we, niba ari urukundo, niba ari iki, ni ukuri kw'Imana ndagukunda, ndagukunda pe, 100%. Ahubwo buriya nijoro natinye kuguhamagara, hari urugabo tubana rurambangamira, nkabura ukuntu nkuvugisha, nkashaka kugira ngo nkuvugishe. Uruzi ko rumaze kunshwanisha n'abakobwa batanu bose, nasiga telefone ku muriro kigahita kigenda kikarebamo nomero z'umuntu navuganye nawe cyangwa nandikiye message, kikaba kigize gute, kikaba kirabahamagaye, kikabanshwanisha ngo nta kintu ngira, ngo ndi umukene, ngo ndi uwa fake, ngo ngira ibigambo byinshi, mbese aneranya nabo cyane. Kino kigabo, hari ikigabo tubana kirambangamira, kirambangamira cyane. Ni ukuri. Reka noneho rero nakurose, noneho nkimara kukurota nuko ndahindukira, nkimara guhindukira rero nuko ubwo numva nyine undi iruhande, nuko sinkangutse nsanga ni umusego nari mfite gutya mu maboko, nsanze ari umusego nari mfite, nsanga ntawe urumye, niba nari ndi kurota nkusoma. Mbese ni ukuvuga ngo pe, arega nyine urabyumva ko nyine nanjye nkumbuye ko kuza nyine tukagira, nkumbuye ko tugira, kubera ko nawe kandi chérie ndabizi neza ushobora kuba ukumbuye ko tugira. Erega nyine nta muntu wigira, eh? Niyo mpamvu nyine nkukumbuye ndetse nkukeneye hafi ngo uzaze tugire, ubundi tugire buri gitondo, tugire buri saa sita, tugire na nimugoroba tugire. Yego. Naho ubundi mfite urugabo rumbangamira cyane, rurambangamira rwose, njye mba numva nazanaruhunga nkimuka nkagira, ariko igihe ni gitoya n'ubundi nzaruhunga kuko rurambangamira cyane. Niruzaramuka rugutelefonnye, rukagutelefona ukabona ukumva ruravuga urujwi ruhindira, ni urugabo runini rw'urukara rw'urutwe rusongoye. Uzahita umenya ko ari rwo, uzahita urukupa. Uzahita urukupa. Uzahita urukupa. Ni ukuri pe, ndagukumbuye cyane, ni ukuri kw'Imana pe, nkumbuye ko twagira pe. Sawa, urakoze cyane, nanjye ngiye kwiborosa nyine, nari mvuye nibwo nari mbyutse. Sawa, urakoze, igitondo cyiza chérie. Wari uzi ngo ubwo uriherereye rero, rega jya umenya ko burya ngo uwububa abonwa n'uhagaze, kantu karara gasakuza gusa. Ubwo se ko turarana ku gitanda kimwe, buriya iyo usakuza ngo urarota, ibyo uvuga ntabwo mba ndimo kubyumva. Kantu karara gasakuza gusa. None se rwo rwajyagayo kumviriza Kantu kunyumviriza? karara gasakuza gusa. Reka nkubwire, niba udashaka ko ibyo uvuga mbyumva, ntukajye urara urota uvuga, kuko n'ubundi ibyo uvuga mba ndimo kubyumva. Kantu karara gasakuza gusa, yewe we. Nawe ukuriye ubusa. Reka nkubwire, ahubwo wowe uri uwo gusengera kuko ndabona ufite ibibazo. Kukubona Kantu ubyibushye. karara gasakuza gusa. Wari uzi ngo uriherereye rero, uwo ubabonwa n'uhagaze. Nawe ubyibuhiye ubusa. Nta kibazo.